ati reka twisubirireyo ngo ari kumugagwa amugira inama amubwira ngo se wasubira inyuma ngo tukajyayo byibuze tukabona uko tubiyenzaho hari abantu nayo bagambiriye kukwiyenzaho ngo ari kutenda ntiyapfa ngo barangije barahindura baravuga ngo idacu rwa kibera ndi mukundira kubaho yamurokoye mu nyanja hari igigi kurokora ikibazo abantu baribonye cyamunara zamanitswe abantu bazibonye injuza mwabantu be harandi mahirwe iteka agiye guha abantu be hari icyerekezo cy'ubuzima hari irindi jambo iteka guhaye hari leto perefa imana ishimwe wikangwa ni tapine siriga hari resote po lele kuta la benefo lele sitaraga ndavugana n'abarwayi birashoboka urarwaye ari kurebye YouTube ni ugwe kuri iki kiganiro wabuze urubya ntabwo nje mbisi kuko umwuka w'Imana akomeje kunomaho ntabwo nzi igihe uzabyumvira ariko ibintu nubyumva uzabyizera aragupfa Yonatani arapfa ngo baza kureba muri iyo ntambara ngo mpfa akimara gupfa haza kuza umugabo bita makiri uyu muntu ngo yari umuhigi yarariho Sirekano njye ngwikaza dukurikiranye kuri Vumasi TV show muri kumwe na nyashyo Rwanda rwanya rwakaza muri gisho cy'u Rwanda ruska mitoni sasene ngo asama taraga kikaje agasambi wende cyari kuri Vumasi TV show wirebere byinshi bitandukanye twa twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito no gusaba gukora subscribe kuri Vumasi TV show nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoze na kwinyinga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo ugire bigere kure cyane hashoboka uyu munsi rero ushobora gusohokana n'inshuti zawe muri Marriott Serena cyangwa se ku Gisenyi ariko mukeneye gufata agafoto kurwibutso mu byukuri kugira ngo mukarebaho muvuga ati aha ngaha twari twatwise cyangwa se twari twasohotse ntabwo rero wajya gufata agafoto keza nk'ako ngako witwaje telefone yabutusha ukeneye telefone nziza cyane ushobora kujyana ukabasha gufata ifoto nziza ndetse n'amashusho ari HD igisubizo rero nta kindi ni Yesu Shop ni Yesu Shop ni shop nziza cyane bafite telefone z'amoko yose Samsung iPhone Techno ndetse n'izindi zitandukanye dukorera Nyabugogo mu mashyira hamwe ukeneye ku bindi bisu ukeneye telefone nziza cyane yabigufashamo kandi bikagenda neza cyane duhamagare kuri 07 8995508 si ibyo gusa tugukorera ushobora kuba ufite Samsung iPhone cyangwa se Tecno wifuza wenda tuvuge ushobora kuba ufite Samsung wifuza iPhone cyangwa se ufite iPhone wifuza Samsung turaguhindurira rwose tukaguhereza telefone wifuza kandi ku mafaranga akubereye tugufitiye telefone rero zitandukanye yaba occasion ndetse n'inshyashya Yes Shop irakwinjiza mu mwaka 2024 uryoshye ndetse n'umuryango wawe. Uyu munsi rero kuri screen zawe urabona umuntu udasanga ushobora kwibaza ngo ninde aje gukora iki cyangwa se arashaka iki cyangwa se adufitiye butumwa ki. Nanjye namwakiriye ndagira ngo umuherezi kaza atangira bibwira ndetse anabasuhuza. Papa mumeze mute? Turakomeye. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Amen amen. Amina. Abantu rero badukurikiranye bafite amatsiko yo kumenya ngo urinde ukora iki cyangwa se ubafitiye ikikuru no munsi. Dore ko ari n'ubwa mbere twakiriye hano kuri Vumasi TV show. Nitwa Mazimaka Patrick, ndi umugabo nkunda Imana, ndi umuvuga butumwa ndi umuhanuzi ndi umukozi w'Imana. Amen amen. Nayunye ijwi ryawe nyitwumva tugitangira nase numva kuri umukozi w'Imana byanze bikunze. Amakuru y'iminsi, amakuru yari meza. Amakuru ni meza cyane. Yego. Urashima Imana n'umuhungu wawe Yesu Kristo. Ndashima Imana. Abantu rero mwino minsi nabara nkaho ari iminsi y'imeruka. Yego. Bakeneye abantu baba hafi cyane mu ijambo ry'Imana. Abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Abarwayi, abafite adafite ibyo kurya, bari mu ntambara zigiye zitandukanye. Bakeneye umuntu bahumuriza by'umwihariko akababwira ijambo ry'Imana ribasubiza intege mu bugingo. Yego. Ndagira ngo utangire usengera ikiganiro tugiye gukora kugira ngo kigende neza cyane kurushaho. Ahantu abana b'Imana bateraniye cyangwa se abakozi b'Imana bateraniye nta mpamvu yuko batangira kuganira mu byukuri batabanje gusenga. Yego. Mana nziza, mana y'urukundo, mana igira neza, mana ivuga bikaba tegeka bigakomera, uri Imana yacu, turakwemera kandi turakukunda. Nyemera rero dore dutangiye iki kiganiro kiyoborwe nawe, uri bucyumve ananiwe aruhuke, uri bucyumva ashonje yiyongeremo imbaraga, uri bucyumva ari mu ntambara zitandukanye, uwite kuzimukuremo kuko mana ujya urwana kandi ukanesha. Nyemera rero wiyereka umuntu wese uzacyo umva n'uzagikurikirana bisabye n'izezina ngiyogera Yesu. Amen. Amen. Mana ishimwe cyane kandi nawe urakoze cyane kubwo kuturagiza Imana. Yego. Buriya ngiye rero iyo nakiriye abakozi b'Imana nga
nta byinshi mba ndi kuvuga cyangwa se mba mfite byo kuvuga yego ahubwo mbahereza umwanya abo bakabwira abantu cyangwa se bakabwira ubwoko bw'Imana ibyo batuzaniye cyangwa se ibyo badufitiye ni kazangaha wisange wisanzure ibintu bigende neza cyane ndakwakire mu izina rya Yesu murakoze cyane ndumva twaganira mu biganiro dufite turashaka kuvuga Imana yego kandi duhagurukijwe n'Imana muri iminsi kuyivuga kuko abantu benshi barabirambiwe babirambiwe gute babirambiwe kuko bamwe barategereje babona biratinze bamwe babwirwa inkuru bakumva ti ni bya bindi by'abarokore ariko Yesu araje kandi ageze ku irembo iki ikimenyetso cyerekana kuza kwe birihuta gusora niko ibyanditswe bivuga ariko ndumva twasomye ijambo ry'Imana riri muri Luka yego 28 duhere ku murongo waho wa mbere hari inkuru zivuga ku kwambuka kwa Pawulo yari yambutse mu nyanja ubwo yari ari muri gereza afunganywe n'abandi ngo maze baragenda barambuka ngo basanga ngo hari mu mbeho nyinshi hari mu mvura ngo murabutera mu nyanja bari barimo hari gihe nawe umuraba waje ku buzima bwawe hari gihe umuraba waje mu kazi kawe hari gihe umuraba waje muri business ukora hari gihe umuraba waje mu rugo rwawe ariko ndashaka ko uyu munsi tuganira kuri iri jambo ngo bamaze kwambuka barambuka ariko bambuka bose mu buryo bambutse ngo byari ibintu bitunguranye kuko byari bifite hari harimo makuba menshi ngo bageze hakujya ngo bageze hakujya ngo basanga bene igihugu babacaniye umuriro iri jambo riri kumfasha muri iyi minsi bene igihugu ngo babacaniye umuriro ngo barota ariko muri kwa kota ngo bota bose nta kibazo bafite ngo Pawulo nk'umukozi w'Imana ngo nawe ahagurukira kugira gute kujya gushaka inkingo agira ate nawe cyane afasha abandi biragatsindwa kuba uri umuntu w'Imana ntugire icyo ufasha abagenzi bawe oya byakabaye byiza uko ufasha abagenzi bawe mu gihe barimo nuvuge ngo ahari uriya niwe wabikora uriya niwe wabikora oya nawe urabyemerewe kubikora ngo akimara gutashya ngo atashyimwe ariko ngo muri uwo muganda w'imwe ngo akimara kwenyegeza muziko ngo avamo igikururuka icyo gikururuka ngo cyari ikiyoka bivuze ngo cyakururutse ngo cyavuyeho gitakiruma ku gikonji kikirumaho ngo cyagiyeho kiranagana aho abantu bose bakireba birashoboka yuko na hari ibintu byakugezeho birakuruma devorce irahara abantu bari kuyireba mbese ubupfubyi burahara abantu bari kubureba inzara irahari abantu bari kuyireba piriyave irahari abantu bari kuyireba amagambo ibihombo byabaye byinshi business yawe yapfuye nyaho uri gukora ngo bikunde ngo noneho ngo barangije bagira ikigano baravuga ngo noneho uyu muntu ngo arapfa kindutse bamutega iminsi muri kwa kumutega iminsi ngo barategereje bategereza saa moya yuko apfa ntiyapfa bategereza saa mbiri ntiyapfa bategereza saa saba ntiyapfa bageze saa cyenda ntiyapfa ngo barangije barahindura baravuga ngo idacu rwa kibera ntimukundira kubaho yamurokoye mu nyanja hari igihe igikurokora ikibazo abantu babibonye cyamunara zamanitswe abantu bazibonye ibyo birashoboka Imana ishimwe Amen. Ngo ariko ngo kimara kwa ngo ngo kikimara kurereta ngo gikunye umurambo muriro akimara kukigeza ntabwo cyongeye gusohokamo ihangana ikiri kuri kukwiboheraho nikimara kuvaho ntabwo kizakugarukaho nirumara kubona inzu uzicara unezerwe wibabazwa n'ubukode urimo wibabazwa na priyave wahawe birashoboka pe ntabwo nje kukubwira yuko iyo priyave zitazabaho ariko hari Imana igitanga amazu hari Imana igitanga ubuzima amen ikintu cyanzanye naje kubwira abantu ko ari inkuru ibahumuriza wari umaze igihe kigoye ndashaka kuvugana n'umuntu wabuze urubya ntabwo njye mbizi kuko umwuka w'Imana akomeje kunomaho ntabwo nzi igihe uzabyumvira ariko ibintu nubyumva uzabyizere kuko hari Imana ije gutanga abana hari Imana ije kuguhekesha ndavugana nawe ubona nta nzira urabona nta kazi uradepoza bikanga ukavuga ngo hari nuko ntafite unjyanayo ariko nubwo udafite ukujyanayo hari Yesu ije kukujyanayo amen Imana ishimwe ngo bamaze gukira bamenye ko icyo kirwa cyitwa Merita impamvu utari ukizi nuko wari urwaye aleluya
Kalapini frasa. Imana izanye umugambi mwiza ku buzima bwa. Ibi bintu byigeze biba ku mugabo bita Mefibosheti. Yagiye kuba umugabo ariko yarabanje kuba ikibazo. Ubwo ngo intambara yo gukura ubutegetsi bwa Sawuli ngo yaririmbanije Mefibosheti ngo yara bamusanze ngo aho yarara ari kurira yarizwaga n'iki ise yarapfuye Yonatani mbese biri muri Samweli igice Samweli wa kabiri igice cya 9 muze kwasoma neza ntabwo ndi kwasoma namwe muze kwasoma muze kuwasoma Samweli wa kabiri igice cya 9 ngo barangije ngo baramuhamagara muri kwa kumuhamagara Dawidi ngo agera ku bwami ariko mu kujya ku bwami byari bimeze bite byari bigoye kandi byari bikomeye Imana ishimwe cyane byari bigoye kandi byari bikomeye ngo yagiye kugera ku bwami muri kwa kugera ku bwami ngo yari yagiranye isezerano na Yonatani icyamu uyu munsi ukagira isezerano ryawe karirimbe yego batana na mikorofone kugira ngo bize kugenda amajwi arushaho kugenda neza nta kibazo yego komeza naribi Yonatani yari yaragiranye isezerano na Dawidi ariko kugirana isezerano na Dawidi yagiranye isezerano ngo babagati k'inkubirane uyu munsi ntabwo abantu tukirinze isezerano twagiranye ntabwo uyu munsi tukirinze isezerano twagiranye n'Imana ariko ndakwinginze rinda isezerano wagiranye n'Imana ngo arangije ngo akimara gupfa Yonatani arapfa ngo baza kureba muri iyo ntambara ngo Mefibosheti ngo yarakana ahekwa na nyirasenge akimara kumuheka ngo ariruka ngo urugamba rwari rukomeye ngo agwa ahantu kuko hari mu mabuye ngo agwa yubamye nyirasenge agwa aho ngaho ahitapfa akimara gupfa haza kuza umugabo bita Makiri uyu muntu ngo yari umuhigi yarariho ahiga mu guhiga kwe ngo agiye kubona abona ka Mefibosheti karyamye kari kure ariko gafite ikimenyetso cy'ibwami ese wowe ufite ikimenyetso uyu mwaka icyamu kagira ikimenyetso ukagaragara nk'umurokore cyangwa ukabivamo ariko icyaba kiza no kwabigumamo Imana ishimwe ngo akimara kugenda ngo ahita gatoro ariko kugana kuko kari gafite ikimenyetso bivuze ngo yari yaramenyere kurya iby'ubwami arangije ajya kurya ibyo bahize atangira kurya inyamaswa zitandukanye bivuze ngo hari igihe uyu munsi bihinduka ariko nakwinginze ntuhindukane nabyo ahubwo reka ibihe bihinduka ariko we ntuhinduke Imana ishimwe ngo arangije ngo Mefibosheti baza kumutumaho bamuhamagariye iki bamuhamagariye kugira ngo ineza ye igihango Yonatani yagiranye na Dawidi kugira ngo agisohoze Dawidi arabaza ngo ese hari umuntu waba warasigaye wo mu muryango wa Sawuli ngo mugire ineza y'Imana ngo barangije ngo umuntu bita Siba aramusobanura aya magambo ari kumfasha muri iyi minsi aramusobanura aravuga ngo hari akasigaye ako kariro dobare kwa Makiri mbese karema ya marenge bivuze ngo ibwami nta muntu wari urema ya marenge wahageraga bivuze ngo ibwami nta muntu wo mu muryango wabasigajwe inyuma n'amateka wahageraga ariko hashimwe Yesu turi ku ngoma y'imbabazi ngo arangije ngo aramuhamagara arategetse bwawe ndamubwira ati hoya ntabwo nguhamagariye kukugira nabi ahubwo nguhamagariye kugira ngo nkwereke ineza y'Imana nkwereke gukomera kw'Imana uyu mwaka ndakubwira ngo iki nubwo urangiye ubona byari bigoye urangiye byari mu bibazo urangiye wari uri mu ntambara urangiye wari uri mu ngorane ariko hari ineza y'Imana kalapita lasirgo hari neza y'Imana igarutse ku buzima bwawe hari neza y'Imana igarukanye andi mahirwe hari neza y'Imana ije mu rugo rwawe hari neza y'Imana ije mu kazi kawe hari neza y'Imana amen ngo iyi neza ngo yatumye Mefibosheti yibukwa hamagazwa ibwami Imana igiye kuguteza kwibukwa ubwo nari ndi gusenga n'ubu nje hano mvuye gusenga Imana yarambwiye ngo uyu mwaka tugiye gutangira wa 2024 harimo ibintu bikurikira harimo kujya ugahaga ku bantu bashonje harimo kwambara ku bantu bambaye ubusa
harimo guhabwa amazu, harimo kubaka ingo ku bantu bari bamaze igihe bazishaka, bivuze ngo n'umwaka w'amahirwe, harimo ibirori amakwe ku bantu bagiye bapfusha amakwe, hari Imana ije gukora amakwe muri uriya mwaka. Ikindi cya kabiri, hari abantu bari bagaragaye nk'isuzugurwa bagiye kuzamurwa, hagiye kuboneka ibyamamare byinshi cyane. Bitewe n'iki? Uwiteka ari abantu agiye kuzamura akabakura ku cyavu, bivuze ngo ni mu mpande zose, ni mu bisata byose, mbese ibihe byose barimo mu byiciro, tutitaye ahuri, tutitaye mu by'ukoreramo, Uwiteka agiye gukora igitangaza. Imana yo mu ijuru igiye kunamura abantu bari bunamye. Imana igiye guteza iteka ku bantu barebaga nta nzira. Imana igiye kuresida ilikute purify God ropene sirida. Imana igiye gutanga abana ku babyeyi bari bababuze. Wari umaze imyaka runaka waragerageje urivuza biranga, ariko Uwiteka guhaye andi mahirwe. Ucyumva iki kiganiro, tegereza Imana isere ngo arangije igihe kimwe umugaragu umwe ngo bita Siba, ngo arangije ngo aramusobanura, ariko amusobanura uko atari, bivuze ngo Uwiteka agiye kugusobanura kuko abantu baba baragusobanuye. Namani ngo arwaye ibibembe, ngo arangije ngo abwirwa yuko mu Isiraheli yari Imana ikize ibibembe, ngo arangije ngo afate urwandiko kuko hose yageragayo, ngo aragenda ajya ku mwami wa Isiraheli, ngo aramubwira ngo ndashaka gukira, ndamubwira atari ku busuku nyendereza, ngo ari ku mugaragu w'Imana Elisa, ngo abwira umwami ati uwo muntu ni mumurekaze, ngo akimara kumuhamagara ngo naze, aramubwira ngo genda ujye hariya mu ruzi nurangiza wibire karindwi. Undi aravuga ati si wacu ntiyari inzuzi zinizi. Birashoboka ko nawe wavuga ngo hari abahanuzi banciye imbere, birashoboka ko wavuga ngo hari abakubwirije benshi, ariko wikangwa n'ibihe bakubwirije, wikangwa n'igihe umaze, ngo arangije ngo aragenda, aravuga ati reka twisubirireyo, ngo ari ku mugaragu wamugira inama, amubwira ngo se wasubiye inyuma ngo tukajyayo, byibuze tukabona uko tubiyenzaho. Hari abantu nawe bagambiriye kukwiyenzaho, ngo ariko ngo barangije ngo yibira muri cya cyuzi, ngo yibira muri cya kidendezi akimara kwibiramo, ngo yibiye karindwi, ngo avamwe ari nk'umwana mutoya. Amen. Bivuze ngo hari ikidendezi umwaka Uwiteka agiye kwibizamo abantu be, hari andi mahirwe Uwiteka agiye guha abantu be, hari icyerekezo cy'ubuzima, hari irindi jambo Uwiteka aguhaye, hari leto perefa. Imana ishimwe. Wikangwa n'ibyo ubona, ndakwinginze shotiya, ndakwinginze wibona bihindutse, nubwo bihindutse hari Imana ibihindura, nubwo ubona nta nzira hari Imana itanze inzira. Imana ishimwe, tugiye gusenga. Alleluia, tapine sirigat, harire sote po, lele kuta la benefo, lele sita la gat. Ndavugana n'abarwayi, birashoboka urarwaye ari kurebye YouTube, ni uguye kuri iki kiganiro, isera imbaraga zo gukira abantu. Bitewe n'iki? Kwizera niko kwatumye Aburahamu abona Isaka, kwizera niko kwatumye Sara abona umwana amaze imyaka 90. Bivuze iki? Kwizera. Ubwo Hagayi yamwirataga imbere akamubwira ati Hagayi wakoze ingati, wabikoze kuko wowe wari wowe utabyara, ngo mwishima hejuru, ariko Imana yongera kuzana irindi jambo iha uburenganzira Sara yirukana Hagayi. Shatse kukubwira iki? Warirukanywe mu bihurimo, warirukanywe aho waruri, warirukanywe mu buzima, warirukanywe muri karitsiye, warirukanywe aho wakoreraga, ariko nubwo wirukanywe hari ibyiringiro. Hagayi akimara kwirukanwa ngo igihe kimwe ngo aragenda ajya mu butayu, ngo yumva ngo inyota iramwishe, mbese impamba Aburahamu yarabahaye ngo ari iy'umunsi umwe, ngo barayijya barayimara, ngo aragenda afata umwana mutana hariya, bivuze ngo hari ibibazo byatumye utabawe, ngo akimara kumuta hirya, ngo arangije ngo akimara ngo ararira n'umwana ararira. Imana ntabwo yigeze yumva kurira kwa Hagayi, ahubwo Imana yumvise kurira kwa Ishimayeli. Imana ibaza Hagayi, iramubwira ngo Hagayi we nese uriya mwana, Imana yumvise kurira kuriya mwana, dore genda hariya hari amazi, bivuze ngo ubona nta nzira zirahari. Nje kukubwira yuko aho utabonaga inzira uyu munsi hari, nje kukubwira yuko aho utabonaga icyerekezo gihari. Wikangwa n'ibihe urimo, wikangwa n'intambara urimo. Ndashaka ko dusenga, ndashaka ko dusenga. Urumva umutima we ufite kwizera? Ese utakaje kwizera? Ntabwo nje gutwika kuri aya ma YouTube, ahubwo nje kukubwira ubutumwa bwiza bwa Yesu.
Amen. Ugomba kukubwira gukomera ku Imana. Yego. Ugomba kukubwira imirimo y'Imana. Amen. Iki ni igihe cyo gukorera Imana. Iki ni igihe dashaka umurimo w'Imana kutera imbere. Yego. Umva ufite ubushobozi. Ehe. Imana ikampa gukontrola ama YouTube yose. Nashyiraho ijambo ry'Imana. Ryo uyonyine. Ufite ubushobozi cyangwa nkaramuka ngize amahirwe nkabona kamera yanjye. Yego. Hajyanyuramo iby'Imana gusa. Iby'Imana gusa. Kuko mba numva ariyo navuga niyo yampurushije niyo yambeze umwana yirakase. Eh umwana cyane. So rero muri iyi minsi hariho ibigeragezo byinshi bitandukanye, hariho indwara z'ibyaduka, hariho ibyorezo, hariho iki. Abenshi bari kuvuga ko wenda ari ya minsi ya nyuma Paulo yavuze dusohoye, mu si wowe niko ubibona. Indwara z'ibyorezo birimo bimenyetso bizaranga kuza kwa Kristo. Yego. Uko niko kuri ni minsi ya nyuma Paulo yavuze. Impuha z'intambara murazumva hirya no hino, intambara n'imitingito turayumva yica benshi, ibiza turabyumva. Rero ibyo biri mu bimenyetso bigaragaza kuza kwa Kristo cyane cyane. Tugana ku musozo w'iki kiganiro, ndagira ngo ugire ubutumwa utanga ku bantu bavuga Yesu mu by'ukuri atabarimo, ugire n'ubutumwa utanga ku bantu bari gufata ijambo ry'Imana cyangwa se bari gufata ijambo bakeneye amaronko, bakavuga ngo umuntu araza akakubwira ngo Imana ivuze iki, Imana itegeze ivuga mu by'ukuri. Ibyo ngibyo muri Yesu hari ibyo, kwa Yesu hari ibyo. Rero nta kuntu batazamuvuga uko atanabarimo, kuko Yesu umuvuze urajya. Wamuvuga mu bibi, wamuvuga mu byiza urajya, upfa kuvuga izina Yesu. Hari abamukurikiye bashaka imitsima. Abo ngabo ejo bwarakeye bazana abandi bagenzi babo ati Yesu aratanga imitsima. Akimara kuvuga ngo ni njye mutsima wavuye mu ijuru, bahise bagenda. Rero bivuze ngo hari abamukurikiye bashatse indamu. Ndagira ngo mbabwire ko iki gihe atari igihe cyo gutanga imitsima, ahubwo iki ni igihe cyo kurya Kristo. Rero ikindi, umuntu umukurikiye neza mu kuri no mu mwuka amukurikiye azamushyigikira, azatera imbere, azahirwa, azagira umugisha. Rero icyo nababwira, nimureke dusubire ku isoko. Igihe kigeze kigera ngo Abisiraheli bamanika inanga zabo, bazimanitse kubera iki? Bazimanitse kubera bari mu buretwa bwo mu Egiputa, ngo Abanyegiputa bakababwira ngo mwaducurange inanga z'iwacu, ngo barangiza bakababwira ngo oya, ntabwo twashobora kuzicuranga. Bivuze iki? Igihe cy'inanga hari igihe zimanikwa, noneho abandi bagakomeza bagacuranga. Bivuze ukayinjira mu bukene, ukinjira mu kibuga, ugashaka uburyo wava muri bwa bukene ukoresheje rya zina Yesu. Oya, mbese bivuze ngo Yesu umukorere neza azaguhemba. Kandi Yesu aravuze ngo kumwukira ni ukwiyanga ukikorera umusaraba wawe. Igihe ukikunda nturakurikira Yesu. Amen. So rero tugana ku musozo wowe ubwawe. Wumva ari iki wabwira abantu badukurikiranye, cyangwa se n'iki wabwira abaturarwanda ndetse n'abantu batuye isi muri rusange, kuko ibintu bica ku mbuga nkoranyambaga bigera kure cyane hashoboka. Ndagira ngo ugire ijambo ry'ihumure urema mu bantu, cyangwa se ikintu ubwira abantu waba ubwa wumva wababwira mu minota mike cyane bidatinze. Ikintu nabwira abantu, Patrick ubari imbere arabakunda. Umuntu wese uzandeba nukuri azumve ko mukunda. Ikindi cya kabiri nababwira, ni muhumure. Abo yandikiye ubugingo, ubugingo urabufite, umukandida w'ubugingo keretse n'ubwiyambure. Igihe ucyumva ugifite umutima wo kwihana muri wowe, ukumva wakoze ikibi, ukavuga ngo Mana iki kimbereye ikibi, aho ngaho uracyari umukandida w'ubugingo. Ntiwihebe, ntiwicire w'iteka. Ndavugana nawe uzacyumva uri mu kabari, ndavugana nawe uzacyumva uri ahantu runaka, wowe ugitekereza yuko uri umunyabyaha ukabyemera, ako kanya uracyari umukandida w'ubugingo. Ihana ugaruke, Yesu arakugirira neza. Amen. Dusoreze rero dusengera, dusengera abantu badukurikiye. Mana nziza, Mana y'urukundo, twakubwiye ngo dutangirane nawe, watangiranye natwe, twabibonye. Dusengeye umuntu wese uzumva iki kiganiro, Mana bizamutere imbaraga n'urukundo byo gukomeza gukunda ijambo ryawe. Kandi ndasabye Mana arishyigikire uko ari, arishyigikire aho ari, arishyigikire aho yicaye. Unyemerere Mana arisakaze muri bagenzi be. Urakoze kubikoze. Amen. Amen.
Reka ngushimire cyane nanjye nshimire n'umuntu wese warudukurikiranye. Nibutsa ko ubaye ukeneye telefone nziza igezweho yaba okazi yose cyangwa inshyashya, nta handi wayisanga ni muri ni Yesu Shop. Tugufitiye amatelefone y'amoko yose atandukanye, Samsung, iPhone, Tecno ndetse n'izindi zigiye zitandukanye, byaterwa n'ubwoko bwawe wifuza. Si cyo gusa tugukorera, iyo ufite Samsung ukeneye iPhone urayizana tukayiguhereza, tukaguhindurira, tukaguhereza telefone ushaka. Kandi ikindi twakubwira nuko iyo twaye telefone yacu yaba okazi cyangwa se nshyashya, tuguhereza garantie y'igihe kirekire, ukagenda ukayitestinga, wabona itari gukora neza ukayigarura tukagira ute tukaguhindurira. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 85 508, maze nawe ukitungira telefone nziza. Reka ngushimire cyane rero, nkubwira ngo uzagira impera z'umwaka wa 2023 nziza, ndetse uzaninjira mu mwaka wa 2024 umeze neza, ushima Imana ndetse na Yesu Kristo. Ndagukunda cyane, Imana ikomeze kumpera umugisha. Amen. Sasa.